Saturday. Sunday. Ravana is Saturday. That's right. Yeah. Sunday is Monday. Saturday. Kubera. Uri kugenda wenyine sinakuje kugenda wenyine none ubugira ngo bigende bite bise ntabwo wabwira musaza we mukagenda abakomana ubu ngubu ndi umuntu wo kugendana na musaza wanjye koko hanyuma uzi ibirura biri hano hanze ubwo nana gutya ndi umuntu wo kugendana na musaza wanjye reba kaje kuramba bari muri agenda wenyine kandi nabikubujije kamwe none se iki genda ibintu nkubuza ni ibyo ukora ni ukubera iki ntabwo najya ngenda ngewe ungana gutya ntabwo njye najya ngenda byishimo nkerekeje njye ntabwo ndi umwana wo guherekeza none ureba ukabona nta kibazo gihari nta kibazo kibirimo ni ko ubitekereza oya ntacyo rwose ngewe mbibonye rero mbibonamo ikibazo kinini cyane ubonamo ikibazo se gute buri gihe ndakubwira ntukagende wenyine wabwira byishimo umusaza mukajyana cyangwa se ukahamagara tukajyana kubera ko hano hanze hari ibirura byinshi ariko ntabwo ushaka kumva nikubera iki ibyo mubwira ntubihe agaciro nta gaciro mbihabwe hanyuma ushatse kubera ko njye ntacyo mvuze njye nawe ntacyo nshyira mu mutwe ntacyo urambabaje kabisa wenda ndemera ko twaje mu gihe ariko ibyo urimo urambwira byo kuri mu mabwiriza batekereza ndi kukubwira ibintu bibi oya ntabwo ari byo sinzi impamvu wumva ko atari byo kandi njye numva ari ibintu bizima ndi kukubwira kuba twaraganiriye ntabwo bisobanuye kumbwira ngo ujye ugenda ngo ugendane na byishimo ngo byishimo guherekeze wapi muri make ibyo twagaye nta gaciro wabihaye habe na mba urumva ari ibintu bisanzwe biraho ni ibintu biraho rwose hari umunsi umwe uzabyumva uri kugenda ku myaka byaro icyo gihe nibwo uzabitekereza ntabyo ntabyo urumva ntabyo ntabyo iyo ntekereje rero ibintu byose twaganiriye ku ni kugenda ubica amazi nta gaciro ubiha uhita ntekereza ahubwo ubitekereza ute cyangwa se wabifashe ariko ubu ndabibonye uko wabifashe n'agaciro wabihaye nako nakabura katwe kuvuga byinshi sawa basi nturakare hafi ibintu byo kumpa amabwiriza wacu kabisa singire nte oya sinda none uragira ngo nseke oya none si ubwo urumva ari byo ubu ngubu utangiye kumpa amabwiriza aka kanya niba utakumva se icyo nkubwira urumva nakumva yuko ikintu kizima waba urimo umubwira kimenyetso niba ibyo ngubu utabyumva kumpa amabwiriza ntabwo ari amabwiriza ndi kukubwira ibintu bizima ariko wowe ukabyumva nabi ariko ntago nzi agaciro guhinduramo sinzi akantu wenda bishaka kuzamenyekana mu gihe runaka ntazi ariko uzabibona ubu koko ubu nagusekeje nakubereye nka komedi cyangwa se nk'akantu kagusetsa wowe urifata ukampa amabwiriza ntunye ngenda byishimo mperekeje ubu koko uba ugira ngo none se ingaruka uzazirengera basi umeze bite urenze bite sawa anita amakuru meze neza yewe yewe murazi anisi wasi ko mbumbuntu ndeba nawe mwana bito byawe ndeba nawe gusa suye umutwaye ikimana wowe ngo utwaye ubwonko bwawe bikora neza birasa na feshi uri kumbwira gutyo ngo utwaye ni byiza gukora ibikorwa byiza by'urukundo sifa hari icyo imana itakoze imana itakoze nayibonye neza nyuma natwe mu rugo rwacu imana yagize neza buriya gikora ibintu cyane sifu uyu nawe amaze iminsi anganiriza ngo hari ibintu imana muri iyi minsi irimo igenda imukorera imana we ngewe byaranandenze ese ubundi wageze ngo hari icyo imana yatwimye oya imana nta kintu na kimwe yatwimye buriya nitwe tutayizera gusa biba bimeze neza urumva nta kibazo kibirimo mbese bigiye kuba ikibazo muziranye he wowe n'uyu nguyu kuba tuziranye bibaye ikibazo ari bimeze bitu nta mahoro ni sawa mwese rwibutso ndi kukubaza niwe ndi kubaza
Ndakumva murezi. Uyu nguyu kawe ari umukobwa tukundana we muzane. Uyu se niwe wundi wahoze umbwira? None ninde wundi? Mure uyu niwe wahoze umbwira? Ndagira ngo n'undi wundi wahoze umbwira. Urikumva bisekeje? Cyakora umva umbwire bro. Imbwa zarihunga mu ivumbi zicara mu madiba. Wajya umenya urwego urumwe. Yewe wisimbwa mana. Wajya umenya urwego urumwe. Uratekereza bwa mbere uko ikiganiro twagiranye nkubwira twabwenye ngo iki. Nushaka ko nge nawe tubabanze. Njyewe nawe tuzahurira. Nagatangaye sinabimenye na mbere yabyo. Uyu ni wo mwana wambwiraga se? None ninde wundi? Wajya umenya urwego urumwe. Urwego ndi. Ani ngo bimeze gutse? Uri gatumwe ahubwo wowe uzuti ane uyu muraziranye turaziranye ariko ni mubwire tuze tuzenye bisanzwe yewe muzanye cyane bisanzwe waruza mu rugo witwaje ibintu byo gusenga nitwaje ibyo gusenga ariko imana mu kuyizera harimo byose n'ubyose yaba twagiraga amahirwe siburiya ntubona yaba twagiraga amahirwe n'abana bato bakabyumva urubyiruko rukumva ibijyanye no gusenga bakarikakurira muri uwo mwuka ubundi se bagize ngo hari ikindi kibazo cyaba gihari nta kisi yose yaba yiyoreye mu munezero ariko ubundi turimo muri gahunda ine iyi gahunda yo kujya gusura abatishoboye gufasha abakene buriya naryo nivuga butumwa rikomeye ntabwo wavuga ngo uzavuga Yesu gusa kumuvuga ku munwa gusa nta mirimo ngo nuko nibabona ngo imbuto zanyu nziza sibyo nibababona kwera kwanyu bahere ko bahimbaze data wo mu ijuru kubera yuko imirimo iruta amagambo yo kugira ngo umuntu akubwire yo kugira ngo umuntu akubwire nakwereke icyo akora ibikorwa none ubona ari ibyo uri gusenga umvuyeho uragiye hari ikintu njye navugaga okay reka mvugane n'uyu mugore kuko we tuzanye umva nkubwiye tuzanye nawe kuko tuzanye ngiyanda ubona uru ari urwego rwawe mwana hanyuma se ushinja ku kibaka turabera ndi gufata mwana duduserere dusere nakubwiye ko nge nawe niduhurira ku mukobwa umwe uzabona yuko kwahuri uyahoza twa akuse mwana nawe wari waratinze ku bimeze bi aho ubundi wishingikije mwana kuvuga se muri mu murafi cyubwo ubundi mu muri hano mukora iki ahubwo se ushinzwe kumenya icyo nonge natambukaga okay none inzira kugeraga no sizutwe uko twawe n'ungiye urakuye watambukaga buretse mubwire kujyanye ni gukomezanya mwa ntuserere nange komeza inzira ari urimo mama userere nange sinsire nawe ariko ushaka kubona ukundira mu bwongo nicyo ushaka ushaka kubona mu bwongo ushuti twagushyira hasi uzo ndi ishuti nawe njye nta nubwo tunaziranye nawe nabonye umukobwa n'uyu wavugaga uyu nguyu hanyuma sire hari undi yikoreye ariko shaka ubukamambiri wambaye bwanjye my friend wajye wishe agaciro agaciro se agaciro nayo ni kuri kumwe none se uyu ntumenyere mwana ahubwo reka nkubwire njyewe njyewe nkubwire mbuhashirira nita umva ibimeze ubwami bwose ufite nta mpamvu byose byaba abana gusa my friend ariko se mani isumba byose nuko ibi ni ibiki byabaye ahangaha mure ntuzajya ukina nanjye kongera mu ishinga yanjye ugomba mwemuretse abantu b'abakristo barahagarara bagahangara mu nzira bakarwana nta soni mure nawe koko ntabwo njye ikibazo ari njyewe baza uyu ubaze n'ingu niba kibazo asarambasa icyo urabizi neza bisobanura none sani ibi bintu ubiziho reka ntacyo mbizi oya ubiziho ubiziho uyu musore ntabwo yajyaga agera mu rugo yajyaga aza ariko
yakundaga kuza aje kureba pasiteri ambwira ko ari washaka are none se ubwo ngubwo hagati ahangaha ikibazo cyavutse kikaba ari iki gituma mu rugo ngewe ndabona ari umukobwa ari kurwana ari abasore bari kurwana ni imico muri gupfa ni iki namubomorage nta kintu yanjye weki abomorage bigerageze noneho nkwereke bigerageze sibi ngiye byo gusenga nabishyira hasi ntumbwe ngo wambomorage ishe wanshobora wowe none se ubwo ufite se mwaza ndiye abantu murapfa iki mu aha ikintu cy'ambere ngiye mfana uyu muhungu namubwiye ko afite umukobwa nkunda uretse ko n'umukobwa nawe ashatse kwirengagiza arabizi neza nawe narabimubwiye uyu ngubu ndamubwira ntuzivange umushinganye n'umunsi n'umwe tubyumvikana araje asanga ndi kuganira n'umukobwa dukundana abaza abyivangamo umukobwa ahita ambwira ngo nawe barakundana ndamubaze se njyewe n'uyu udukunda twe mu by'ukuri ibintu ntabwo bikibaho abantu baracyapfa urukundo nyine nawe nyumvikaboutiqueumukobwa wacu yajyaga ambwira uyu musore uyu nguyu ukuntu yaje ntabwo nkuzinjyewe muri make ubwo mushatse kuvuga yuko umukobwa ariwe kibazo ariwe muri gupfa hagati niwe kibazo ikibazo cya mbere ni ukuntu uyu nguyu n'uyu bambwiye ngo bakundana kubera akabutike akabutike kwe akusohoka butike ifite uwo uragaze ntabwo yakoze ibyishimo ntabwo nzi ko kwishinjwa uri shaka ko ntabwo kubyishinjwa urabona ko ntabwo gusenga urabona ko uje kureba pasiteri ntabwo ibindi byose niba ntabwo ufite kuraje arari kuvuga igihe yihangana ibi bintu uri shaka ko ntabwo kubyishinjwa none se mpanda wambabariye tugafata umwanya tukajya mu masengesho kuko ibi bintu hatari imbaraga z'umubiri n'iz'umwuka ndiba zazamo akusereka tuvugishe ukuri namwe muri abantu bakuru sibyo ngani murebe uyu mukobwa n'uyu musore mu bikompari murasaba ko aribwa n'imbwa mwebwe mama ndabona usobanuye waretse tugasereza njya ndi kuvuga ngo uyu mumama ndeka mama nawe ndabona uyu musirimu umeze neza uyu mwana ndamubona rwose mwana reka mbabaze mwese muri mwe none abandi ntibari mu masengesho basenga muri mwari watekereje ngo ajye gusenga kubera rero yuko mudasenga satana arabinjira kandi iyo satana yinjiranye abantu bakora n'ibidakorwa mbese satana aca mu mabutike oya buri umwe mu bayobozi b'amasengesho muri kurwanira n'abakobwa mu nzira murabura kujya gusenga imana muzayikura mu kurwanya uri umukiriya wanjye urabizi sibyo ibyo uri kuvuga by'amabutike urabizi uri hasi yanjye murenze ngo ntayi igihe gito cyane we ntagiye wambaye kuko ntabwo nahangana nawe wowe ariko ni we nawe wakaretse nka gacinya bigerageze kuko uri bumva uwa mubyeyi we nyiri icyuma niwe ufite ikirindi sibyo ubundi nk'uwa mukobwa we mara abana impaka uyu nguyu niwe yararikocoye uyu nguyu atarikocoye ntacyo mwumva watubwiye ko uyu nguyu ntacyo ntiyakubwiye kandi uyu nguyu yarakikubwiye ariko njye ni uwanjye niwe wese warakoye kuko ngo ni uwanjye ariko njye ntabwo negize ikindi ndamuzi uyu musore uramuzi ariko nta kintu yavuze uyu nguyu niwe wagize icyaha wowe wadukiranye iyi ntambara ni bwoko ki uyu yaje aje kureba pasiteri uyu nguyu tuziranye kuri butike ariko uyu niwe wabimbwiye nta kintu igeze